abantu bagiye bava mu buhoro. Intego iragira ati tugende tubagarure. Izihesha icyubahiro ku bwayo, ariko abantu bayo abishaka izababona, kandi ifite abo izabashakisha. Rero muri abo ngabo jyewe nawe turi. Intego Matayo ibice 10 umurongo wa gatanu haranditse ngo abo 12 Yesu arabatuma bategeka ati ntimuzajye mu bapagani cyangwa mu midugudu y'abasamariya, ahubwo mujye mu ntama zazimiye zo mu muryango wa Isirayeli. Nimugende mwigisha muti ubwami bwo mu ijuru buri hafi, mwakire neza ijambo ry'Imana. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu, amahoro y'Imana abane namwe. Turanezerewe kuri uyu mugoroba kubana namwe, kandi Uwiteka abahe umugisha mwebwe mwageze mu nzu yitiriwe izina ry'Imana, mukaba mwaje imbere y'Imana kugira ngo mwumve amakuru ya Data. Rero amazina ni Pastor Rubareliya, ndubatse mfite umudamu n'abana batatu. Turashima Imana iracyaturinze. Intego iragira ati tugende tubagarure. Muri iyi minsi itatu hari ibyo tuzanasobanukirwa bajyanywe n'iki, kuko tugomba kureba umuzi w'ikibazo. Ni iki cyabajyanye ko bigaragara ko bari baramenye? Noneho tuzanareba hari abadahari kandi bahari nabo. Tuzabanza dusobanukirwe neza ahari birashoboka ko waba utamubona, ariko n'ubundi ntaho bitaniye n'uhari. Umuntu akaba yarazimiye ariko ahari, akaba tumubona mu nzu y'Imana ariko ameze nk'uwazimiye. Uwo rero umeze nk'uwazimiye n'ubundi ntiyajya gushaka mugenzi we. Birakwiriye ko dusobanukirwa umuntu yazimiye kubera impamvu. Rero nta kindi tuzareba ubundi aho tujya ni hehe. Nituhamenya ntituzayoba ngo tuzimire, kuko twahasobanukiwe. Ntabwo bishoboka yuko niyo uyobye ariko ukayoba usanzwe uzi aho ujya, ntutoroma ugaruka mu nzira. Umuntu wayobye asanzwe asobanukiwe aho ajya, ahatandukaniye n'uyo bataza aho ajya. Uyo bataza aho ajya aratoroma, cyo bita gutoroma. Ariko uyo basanzwe azi aho ajya ntabwo atoroma. Uko byagenda kose aba ari hafi y'iyo nzira. Urugero, nimba jyewe nsanzwe nzi mu Gahoromani, ariko hakabaho uburyo hahinduka nk'ikimenyetso narebaga nkabona chance, ntabwo nshobora kurenga Rugende. Naho hafi nshakishiriza ni naho nyoboreza. Ariko usanzwe atazi mu Gahoromani ashobora gushiduka ariho ayobereza Rusumo. Ntabwo mwandangira mu Gahoromani kandi ari Rusumo. Ariko wa wundi usanzwe aza hajya, usanzwe hazi, nubwo hamwibeta kidogo hahamenye muri uwo mwanya, ntarenga Rugende. Aravuga ati narawunda ahangaha. Niyo mpamvu dukeneye kumenya aho twirirwa turirimba ko tujya ahariho, kuko ntawe ushobora kugera aho atazi. Nzabwa mbere kubwiriza muri Methodiste narayoboje, ariko mubaze nimba hari umuntu nongeye kuyoboza ndizana, kuko nahamenye. Hereza Imana yacu icyubahiro. Bene Data, Yesu
nta kintu yigeze aduhisha. Yatubwiye amakuru yose. Ikibazo gihari ni iki? Twebwe turihisha amakuru. Harubanza Imana ifite. Ibyo yahishe ntabwo ari ibyacu. Ariko ibyo yahishuye ni ibyacu. Ibyo yahishe ntabwo izabitubaza. Ariko ibyo yahishuye kugira ngo tubimenye. Ni twebwe bizajya ku mutwe. Kubera ko nta rubanza tuzayishyiraho. Yarabiduhishuriye. Byahishuwe ni ibyacu. Ibyahishwe n'iby'Uwiteka. Rero Yesu ntabwo yigeze ahisha abantu aho bajya. Niyo mpamvu kumenya aho ujya biraguha no kujya kuzana uwahayobye, kuko wowe uzi aho umuyobora. Turi kumwe? Hereza Imana yacu icyubahiro. Nuba uruhu ugarura umuntu wazimiye cyangwa se urubwira n'utaraza aho umuyobora uhazi, naza azaba neza ariho ajya aho wamubwiye, kuko nawe uhazi. Niyo mpamvu abantu benshi aribo kubera no kutamenya aribo banononera abaza gukizwa bakaza bakagira ngo bakijijwe, kandi batakijijwe bitewe n'ubutumwa abantu bababwiye ko atari ubwo bwami. Karari ku muntu umubwira ngo naze arakorerwa ubukwe, ngo iwacu dusengera umuntu agahita akora ubukwe. Bajya bamubwiye ko ubukwe atari ubwami bw'Imana. Ni inyongera. Ariko arababwiye ngo mugende mubabwire ubwami bw'Imana. Mubigisha ubwami bw'Imana. Bibiliya ikavuga ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwa. Bindi byose nibuho muzabyongerera. Bantu benshi babanje inyongera. Iyo bazibuze baragenda. Kuko nizo baje gushaka. Kwinjira nabi. Nicyo cyonyine gishobora gutuma utagera aho ujya. Ariko iyo winjiriyeho irembo riri rijya aho ujya, ukanamenya amahame ugenderamo, uko byagenda kose uzagera aho ujya. Niyo mpamvu muri aya masengesho ubwo umuntu Imana yumva n'usenga asengera mu nzira, hirya y'inzira ha uri inyuma, urakote uri inyuma. Ibyo dukora byose turasabwa kubikora turi mu nzira. Yesu ashimwe cyane. Nta musaruro hirya y'inzira, nta musaruro w'inyuma y'inzira. Umusaruro wose tuzawubona ari uko turi mu nzira. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Niyo mpamvu ushaka rero ko buri muntu wese asobanukirwa iyi nzira. Cya kabiri ugasobanukirwa irasaba iki. Kuko inzira icya mbere iyo wamaze gutegura aho ujya, ushaka ibyangombwa bijyanye n'aho ujya. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo ushobora kuba ujya mu Bushinwa ngo ushake ibyangombwa bijya Uganda. Uganda irangamuntu irahajya, ubwo niyo warara ushaka. Ariko mu Bushinwa niho warara ushaka irangamuntu. Niyo mpamvu rero ntidusobanukirwa inzira ijya mu ijuru, tuzasobanukirwa cyangwa se turasobanukirwaho n'ibyo isaba kugira ngo iyo nzira ube uyirimo. Hari ibyo ugomba gusaba, inzira yose igira ibyangombwa isaba. Hereza Imana yacu icyubahiro. Ikintu gikomeye tuzareba ni uko iyi nzira nuyisobanukirwa ugasobanukirwa ibyo isaba, uzasobanukirwa n'inzitizi. Izo nzitizi ni izo kabutindi zisho, arizo iyo utamenya izo nzitizi zikurahura mu nzira, ukaba wazimiye mu nzira kandi wari uyirimo, kubera ko nta makuru y'inzitizi uzi.
ziti ziduhurira nazo mu nzira nizo ziturahura mu nzira zikatujyana. Ibyo byose nitubimenya tuzajya kuzana abazimiye tuzi icyo tubabwira, tuzajya kubabwira aho byapfiriye n'ahangaha byapfiriye hamwe na data. Ngwino noneho dore inzira ibyisaba, dore inzira ingorane zirimo, uzanasanga kenshi arizo zamujyanye. Ariko umubwire uti ugomba kwirinda izi nzitizi kuko ni izi ngizi nazirinda zaguma mu nzira. Yesu ashimwe cyane. Yesu ahabwe icyubahiro. Hanyuma tuzasoza tuvuga ngo ni gute twabera iyi nzira twamenye maso, ni gute twabera urugo rw'intama twagezemo tukarubera maso kugira ngo atazagira utwiba. Kuko turi mu isi kandi Satani ni umujura. Rero dukwiriye kumenya uko tuba maso. Ni gute nabera amaso agakiza n'aha? Ni gute nabera amaso inzira nagezemo? Ni gute nayibera amaso? Wamaze kumenya ibyisaba, wamaze kuyimenya, umenya ibyisaba, umenya inzitizi ziyirimo, ugomba rero gukomera ugashikama, ukaba maso kugira ngo hatagira uyigukuramo. Aho ngaho uzaba ukomeye, ukomeze n'abandi, ujye no kuzana abazimiye, uza aho bajyana, ubabwira n'aho byapfiriye, mpamvu bavuyemo. Komera Yesu amashyi. Yesu murabizi ko yarabanje araza atoranya abigishwa kugira ngo abigishe ibyo bazajya kwigisha abandi. Iyo mpamvu nta muntu uba mwarimu atize. Myaka itatu yafashe ari kumwe nabo kwari ukugira ngo abatume, ariko ibyo abatuma babizi. Igihe kigeze cyo kugira ngo atandukane nabo ababwiza ukuri nta mugana aciye. Mu gice 13 yatangiye kubabwira uko bazamera, uko bizagenda, araberurira ko ari hafi kurangiza umurimo se yamutumye, ko agiye kugenda. Muri ibi bice 14 dusomye nta kuntu bari bazi ibintu bajemo, bari bazi abanzi ba Yesu, bari bazi ko abanzi ba Yesu aribo banzi babo, bari bazi yuko uwari ubagize ari Yesu, yuko ari we ubahagarikiye. Bakubiswe n'inkuba. Bamwe bari banagitekereza ko yaje kugira ngo abahe ubwami ubu bw'isi bugaragara, ariko noneho abona barababaye agahinda karabishe, niko kuvuga ngo ntimuhagarike imitima, ahubwo mwizere Imana nanjye munyizere. Haravuga ati mu rugo rwa data harimo amazu menshi, yaba adahari mba mbibabwiye, ariko arahari. Niyo mpamvu njyewe ngiye kugenda, kandi ikinjyanye ni ukubategurira aho muzaba. Kandi arababwira ati nzagaruka mbajyana, nzagaruka. Arababwira ati nizere ko aho njya inzira muyizi. Ijambo ryarambwiye ngo dusengeshe umwuka, ariko dusengeshe n'ubwenge. Iyo utazi iryo ngiryo wagaya Tomasi, ariko genda mwemera. Yavuze ati nubwo ntaba mu mwuka Tomasi ngiye ibintu by'ubwenge ndabifite. Ataho njya inzira murayizi, Tomasi aravuga ati ntuncika. Ntayo nzi aho ujya, ntabwo twigeze tuhajyana, ibyo rero singiye kwemera nk'abandi. Tomasi ndashyira akaboko hejuru nkubaze. Ubwo Tomasi yarabajije ati Tomasi ni ibiki? Ati inzira twabibwirwa n'iki ko tutazi aho ujya? Tomasi waho yari azi ni beta, niyo babatereye amabuye yari ahazi. Za Kaperinawumu aho bazengurutse yari ahazi, ariko aho yari abwiwe ntabwo yari ahazi. Ibintu byo kuvuga ngo azajya guca Manowa ayobagurika kandi agihari, yaramuvuze ati reka nkubaze ukira inzira ni iyihe. Bwira mugenzi wawe ngo yaratubarije. Uyu munsi hari abantu baburana no kuba abanyabwenge nka Tomasi, bakigira bahatari kandi ibintu batabizi, ntibashobore no kubaza. Umuntu agakomeza avuga ngo ndi uwa zamani gusa, kandi ubwa zamani si bwo kumenya, ahubwo turi hano kugira ngo tuyoboze inzira. Kandi Bibiliya irahari, niyo nzira.
kuko turaje tubirebe. Yesu aravuga ati munyumve neza nabazanyizera hanyuma nabo bazumva aya makuru kuko ijambo ryabereho kugira ngo ritwigishe. Harati Thomas nijye kuri nijye nzira nijye kuri nijye bugingo nikimenyimenye ntawe ushobora kuzabona aya mazu ngiye kubategurira ntawe ushobora kuzajya mu rugo rwa data atari jyewe umujyanye. Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo mbabwire hirya y'inzira nta bugingo, hirya y'inzira nta juru, hirya y'inzira nta rugo rwa data umuntu yabona. Mu nzira Yesu yaragiye mwuka we ngo nzagaruka mbajyane, ngiye gutegura aho muzaba, ariko nzagaruka mbajyane. Ariko ntegera ngo nkubwire azajyana uwasanze aho yamusize, azajyana uwasanze mu nzira. Ntabwo Yesu azigera icyo gihe uwo mwanya wo kujya gushaka abazimiye ntuzaba ugihari. Igihe cyo gushaka abazimiye ni iki? Ngo baze mu nzira, baze mu rugo rw'intama. Iyo uri mu rugo rw'intama uba uri mu nzira, niho umenyera amakuru ya so. Hirya nta makuru ya so, umenya amakuru ya se n'uri kumwe na se n'uri mu nzu. Yesu kimwe cyane. Yesu ahabwa icyubahiro. Inyuma y'urugo nta kimwe nta gihari. Nzagaruka mbajyane. Yesu dutegereje azaza, kandi yaraduhumurije. Wigorwa n'uko uri ukodesha hari amazu atazakodeshwa. Wigorwa n'uko utuba tudafite iyawe hari iyawe mu ijuru. Ngiye kubateguriraho muzaba, hari izitazakodeshwa zirahari, ariko abazazijyamo n'abazagaruka kujyana agasanga bari mu nzira. Mu yandi magambo bari muri we, bari mu ijambo. Yesu niwe jambo yabavuze. Yesu niwe jambo, ni ukuvuga ngo iyo turi mu ijambo tuba turi muri Yesu. Amen. Ndagira ngo batangarize iri tangazo. Ijuru nta handi nta yindi nzira, ni itangiriro rimwe twahishuwe 22. Iyo niyo travel kutaraveresa aho ngaho, niko kujya mu bwami. Utaruhuca aho ngaho sinzi ahandi aca, ariko uhereye ku itangiriro rimwe ukataraverisa ukageza byahishuwe 22. Aho ngaho ngiyo nzira, iyindi waba wayobye. Nijye nzira, nimba ari we nzira niwe jambo, kandi byanditswe byera byahumetswe n'Imana. Mana yemeye ko ibitabo 36 ari byo bihumekerwa bikemerwa, ibirimo byose nibyo bituyobora mu nzira. Yesu ashimwe cyane. Yesu ahabwa icyubahiro. Niyo mpamvu nitwihishe ijambo tuzaba twihishe inzira. Iri jambo niryo rituyobora waba ikirenge kigiye gutya kikagaruka. Iri ni itegeko nshinga ry'abizeye. Iri ni ryo tegeko nshinga. Kubera itegeko nshinga ry'igihugu, abantu benshi bataba bazi amategeko. Niyo mpamvu bifashisha abaca bavo kubera ntugire ngo impamvu dutanga birebe faranga itegeko ryatunize ngo baze, nuko ntacyo twibitseho. Uramutse ukibitseho nawe wakwiburanira nayo ukayarya. Ayo kubera ko ntacyo uzi, uraza n'ubi ubizi. Hano rero ntawe ukuburanira. Iri tegeko nshinga ugomba kurimenya. Aha nta mwavoka, ni wowe nayo. Yesu ashimwe cyane. Yesu ahabwa icyubahiro. Kandi ahonge inzira murayizi. Thomas ati hoya yitubwira neza. Kigaragaza ko Yesu atamugaye, yaramuyoboye. Ahubwo ageze hepfo agaya Filipo. Kuyoboza inzira nta makosa arimo. Yoboza Imana inzira,
nabi yoboza imana irakuyobora nta mpamvu yo kuyoba kandi imana yaratanze ikituyobora abantu benshi barayobye ikibazo si ukuyoba ikibazo ni ukwigira uhatari kandi wayobye ukavuga ko utariho kutayobye kandi wayobye ibi ni byo muri Yohani 9 Yesu yabwiye abafarizayi bibwiraga ari abahanga bambara imyenda yera ku isabato bigendesha hataterwa ibuye bazi yuko ari abahanga cyane mu bintu by'Imana ariko Yesu aba ngo akijije impumyi arabwira ngo naje mu isi ngo batareba barebe n'abareba bahume aravuga ati aha ngaho nta mugani uciye uratubona turashaka kuvuga ko natwe turi impumyi hatewe mu impumyi nta kibazo nta cyaha muba mufite ariko kuko muvuga ko mureba kandi njyewe mbona muri impumyi burundu icyaha cyanyu gihoraho ikibazo ntabwo ari uko umuntu yaba yayobye ikibazo ni ukutemera kuyoborwa no kuyoboka hereza imana yacu icyubahiro bantu bayobye inzira bene data bantu bayobye inzira ntibakiza mu nzu y'imana inzu y'imana ibereye aho abantu bari mu misozi niho bateraniye abari bateranira mu misozi ku cyumweru bararuta bateranira mu nsengero uyu munsi ibyo ngibyo biragaragaza ubuyobe bwo mu minsi ya nyuma ariko turi hano kugira ngo imana yateguye amasengesho kugira ngo nawe uri aha ngaha bibiliya iravuga ngo nuhagaze yirinde atagwa nimba ukiri mu nzira ntiwigire uwo hatari n'abandi bari bayirimo uri hano kugira ngo rero wongere wisuzume kandi wongere wambare imbaraga wongere usobanukirwe neza kugira ngo nawe uhagarare ube maso ushikame kuko wakuye bariya mu nzira wowe ntabwo nawe aragushaka ariko komera ushikame wowe ubona barabaye kuri aza wagira ngo ntibari barimo banaparitsemo bya hatari kugira ngo bavuye mu nzira neza neza ikaba yarabatse ijambo se wagira ngo ntibari abahanga mu kubwiriza ariko imana iyo wayitaye irakwihorera buhoro buhoro ariko ikazageza ikakwihorera neza muri iyi minsi hari ikibazo gisigaye gihari urabona umuntu yari ari mu nzira yaravugaga ubutumwa yari ameze neza ariko akagenda akapoteya ubungubu abantu basigaye birirwa bafite impungenge uraho umuntu agatuti aho kugira ngo wumve utekane ahubwo ukaba udagadwa ati arahava amahoro cyangwa ndaza kwisobanura kaba igihe uvuga uti mumbabarire akoze dega ati mumbabarire sinari nzi nariherukaga ari muzima ubu nizo mbabaza abantu mufite ibibazo abantu mutumira musenge cyane kubera iki abantu bagiye bava mu buhoro none ahantu natinyiye imana n'ibyabo bavugaga yabavanyemo ivata neza neza byarangiye n'ibyabo yabibacecekesheje ntunaheruka kujya ku ruhimbi bari bamuzi noneho n'ibyo yagavuga bye birabura kajya agira atya kajya uko bandeba umva mbese yagira ngo babimpumye aho ngaho neza neza kari kabaye byamucanze burundu n'ibyo yajyaga yivugisha biranga bene data muze dusenge ngo akurikizeho ngo barareba nk'urujanga nk'uwo muntu koko uretse guhita umwaka mikoro ubwo urumva uwo muntu ukataba karabaye byatangiye buhoro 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 ntiyagaruka mu nzira imana igeraho ntabwo imana yakwemera ko abantu n'ubu ngubu nibitaraba bizaba ntabwo imana izabyemera ntabwo imana izemera abantu baro bakora abatagarutse imana izakora izihesha icyubahiro ku bwayo ariko abantu bayo abishaka izababona kandi ifite abo izabashakisha rero muri abo ngabo jyewe nawe turi inzira ni ijambo ijambo ry'ukuri Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo jambo ry'ukuri jambo umuntu atadeviye ijambo umuntu adashakiye ibirungo bye uko ryavuzwe uko ryahanuwe abantu bakaba aribo bari rigira imbaraga ryo kugubisha umuntu mu nzira rigira imbaraga zo gufata umuntu rikamukomeza ntanyeganyezwe n'ibibonetse byose kuko ari ijambo ry'ukuri
Yesu niwe nzira niwe kuri. Dukeneye kuvuga ijambo ry'ukuri. Dukeneye kuvuga ibyahanu uko byahanuwe tutongeyeho tutagabanyije. Pesa shimwe cyane. Niyo mpamvu wowe inzira irahari. Kandi urahari kugira ngo nawe Bibiliya niyo nzira. Ni ijambo ni Yesu. Niyo mpamvu ndambwira abantu ngo nta muntu n'umwe mu bwami bw'Imana nta mukomisiyoneri ubamo. Nandi urahera wacitsemo kabiri ngo buri muntu agereyo. Keneye gusoma ijambo ry'Imana. Hanyuma naba nigisha mwuka w'Imana, mwuka w'Imana aba kuri buri muntu wese. Naba nigisha ukabata ahantu narasomye, mwuka w'Imana nawe akakugendera ukumva ko turi mu kirere kimwe, kumva ko tujyana. Ariko jyewe ninza nkavuga, wowe nta makuru ufite, ibyo nzakubwira nibyo uzemera. Ibyo biro biba ku bantu. Niyo mpamvu umuntu abantu uyu munsi urajya kumva ukumva umuntu ibyo yise ijambo ry'Imana bidafite naho byanditse kubera ibyo yumvanye abantu. Nimba yumvanye umunyabutaye agaterime ahise akagira ijambo ry'Imana kuko bamubwiye ko ari ryo jambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riravuga ngo iyo yagutindije ngo iragutegera. Ninde wasomyeho? Hari kubera ko abantu bari aho ngaho ntibasoma ubwo ngo azi ngo ni ijambo ry'Imana nawe akabara bijyanye. Ariko ukeneye gusoma ijambo ry'Imana, nanjye nkasoma ijambo ry'Imana. Icyo nahishuriwe nkaza nkakikubwira, ariko ukumva yuko hari ijambo ry'Imana nasomye. Uko niko kuri, kandi niko tuzaguma mu nzira, kandi niko tuzaguma mu kuri, kandi niko tuzaguma n'ubugingo. Komera Yesu amashyi izina ry'Imana ihabwa icyubahiro. Nta ushobora kugera aho atazi. Niyo mpamvu tuba tuvuga inzira ijya mu ijuru. Dukwiriye kumenya inzira ijya mu ijuru. Dukwiriye kwisobanukirwa neza. Niho tuzabona kugerayo. Tuzagerayo kuko tuhazi. Tuzagerayo kuko twahasobanukiwe. Niduhura n'inzitizi tuzazirinda kuko tuzi izo nzitizi izo arizo. Yesu ashimwe cyane. Yesu ahabwe icyubahiro. Tuzagerayo kuko dufite ibyangombwa bisabwa. Ntawugera aho atazi. Kandi ntawujya mu nzira nta byangombwa. Niyo mpamvu Yesu byose arabisobanuye. Yavuze ko ari we nzira, arangije anavuga ibisabwa kugira ngo wemererwe kuba uri muri iyo nzira. Yesu ashimwe cyane. Reka turebe rero gatoya ko inzira tuyibonye ko ari Yesu, ko ari we nzira, ko ari we kuri, ko ari we bugingo. Turasabwa iki kugira ngo iyo nzira tube turi abakandida, tube twemerewe kuba tuyirimo? Yesu natubona avuge ati kabisa ndemeye, ndabemeye muyirimo. Mbibutse yuko dufashe igihe mu ntambara, turi mu isi dufashe igihe mu ntambara. Muri iyo nzira urugamba rurahari. Nibyo abantu bari banga kwigisha abantu ngo batabahabura, babahabura abase bata. Barabahabura hari ibyabo basomye. Byose byanditswe kugira ngo bigire bitwigishe. Kukubwira ibyo usabwa, wowe ukaba wishakira, umeze nk'Abakorinto wishakira amata afunguye, ariko ukeneye amata adafu kugira ngo akugeze ku gaki. Ko niko kuri. Mu bintu bitumye abantu bakomeza kuba abana ni ukwihisha kurya ibikomeye. Ariko ibikomeye n'ubundi wabyanga wajya kutuzahura nabyo. Nuhura nabyo udakomeye bizakurangiza. Ariko nuhura nabyo ukomeye ntabwo uzigera uhungabana. Yesu ashimwe cyane. Ngo bazaba batakihanganira inyigisho nzima. Ngo amatwi yabo azaba barya badashaka kumva ukuri. Bazigwiriza abigisha bajyanye n'irari. Iryo rari niryo rivanye abantu mu nzu y'Imana. Babajombira ari bakaryandika ajenda zikuzura. Ryarari ntirisohore. Ritasohora ati nababeshe ndigendeye. Timbivuyemo kandi ngo arabivamo kandi ntayigeza nabijyamo. Ariko umuntu washikamye akumva ukuri. Ameze nk'uwubatse ku rutare. Umuntu uri mu ijambo ry'ukuri aba yubatse ku rutare. Aba yubatse mu nzira. Ntabwo ashobora kunyeganyezwa n'iyi miyaga yaza izaza. Ariko ntabwo izagutembana. Umuriro uzaza ariko ntuzashya. Aba ari mu nzira. Ntabwo bivuze ko utazahura n'ibibazo. Ntabwo bivuze ko utazahura n'ibigeragezo. Ariko ntacyo uzaba.
ariko uzahura nabyo Yesu ashimwe cyane rero kwirirwa abantu babwirizwa ko ari haleluya ari amahoro ntibabwirizwe ko urugamba ruhari intambara yo mu mwuka ntibayivuge kandi urugamba ruhari kandi ari uko kurwanywa n'umuntu aho ngaho waba guhisha ikintu nawe ukihisha kuko bibira hari isomere arababwiye ngo niba bakubwiye a yaho soma be yaho kuki baguhisha be barakujomba abakakugurutsa be kandi ariho ruzingi ariko iyo usoma be ntiwari kuguruka siko bizaba kubategereje uwiteka nawe uzakorwa n'isoni muhaguruke mwese haleluya haleluya be umurinde kuyivuga ariko be yari hatari be ni nayo yari gutuma ahubwo uhabuka ukinjira mu masezerano ntukorwe n'isoni be yaho ngo ariko bava mu isezerano nta mpamvu bazakorwa n'isoni iyo be yaho wayimenye rero ntabwo wajya wirirwa wivuga ngo nibitseho nzango ntibesha hoya ntibesha ariko n'umugambi wayo umugambi w'imana ntawakwitambika umugambi wayo ariko wowe wawitambika wowe nyirawo ariko aka kantu murakumvise iyo bivuga ngo ntawakwitambika umugambi w'imana ntawe ntawawitambika ariko wowe ubwawe wawitambika uvuye mu masezerano nta mpamvu umugambi w'imana wowe ni wowe witambitse nibyo njyewe nabwiraga abantu niyo mbabwira ibintu by'amasezerano abantu birirwa bagize bakajya rusorora imvi zabaye uruyenzi adasohoye bivugisha ngo bibitseho nza ukeneye amakuru yo kumenya nza uko izava muri nza aya makuru yose ari mu nzira ari mu ijambo uzayabona cyundi hari abomeruka kwigira ngo nibitseho nza ngo nibitseho nza ndababwira ngo ntabwo muruca kwibikaho eri mugende mubaze amakuru imana ibyo yamubwiye hano barihisha ijambo bakabona akajambo kamwe bakirirwa bagize bati oya ijambo ryose ni iryawe kandi kugira ngo usobanukirwe Yesu ashimwe cyane Yesu niwe nzira tukeneye kuguma mu nzira Yesu niwe kuri kandi Yesu niwe bugingo nituba mu nzira tuzikaba mu kuri kandi tuzabona ubugingo buhoraho amazu yaduteguriye azayaduha kubera ko turi mu kuri hano ntibatinya kuvuga ngo ibi ntubibabwire batahabuka ukajya ngo nibyo mu ikayi yawe abantu ntibatinya kuvuga ati tirubare atarabwiriza ariko ikibazo abivuga byose kandi ugasaba umuntu n'umuntu uyoboye ahantu ngo abivuga byose neza mbivuga igice hari aho nabibisomye ko njyewe nasomye ko ibyanditswe byose byabereyeho kutwigisha none njye kubicamo kabiri kubera nzi ko isezerano rya kera n'isezerano rishyashya byose byuzuza Yesu buri gitabo cyose cyo mu isezerano rya kera harimo ishusho ya ye hanyuma mu rishyashya Yesu yarigaraga none z'ubwo ngubwo byose si kimwe ubwo ngende mvuge ngo irya kera no kurijyamo kandi n'ubundi Yesu ariho ari ariwe jambo byose byarabere mbere na mbere yari jambo Imana ishimwe cyane mwebwe mugirirwa amahirwe Imana ikomeze abayobozi banyu hara twebwe tugenda hirya no hino hari abantu bagowe ahubwo bo ngabo mubari bo musengera bahishwe ijambo n'ababayobora kubwira ari ibyo bashaka ariko mwebwe barabashakira icyumweru bamwe barangiza bakaguma mu rugo babonye n'amahugurwa hari abandi batirirwa muri ayo mahugurwa batera n'abaje kugira igiterane bazanye abayumbe hari gahunda ya gutya gusa bagataha reka dusome Matayo Matayo 7:13 nukwa ngo ujya mu nzira yavuze neza aho ugomba kunyura hari inzira ebyiri munyure mu irembo 7:13 munyure mu irembo rifunganye kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka rinini kandi abayinyuramo ni benshi ariko irembo rifunganye n'inzira ijya mu bugingo iraruhije kandi abayinyuramo ni bake amen tubonye ko Yesu ari we nzi ari we kandi dukwiriye gucamo ari we
kandi abanyura muri we ni bake kuko biraruhi kiramugenze ngo cakarongo kuri biraruhije mu mutima cakarongo kuri biraruhije mwerekere rero buryo twebwe twihisha ijambo kandi ryarahishuwe tukaba ari twebwe turyihisha Yesu avuze ko kumukurikira biruhi kandi niwe nzi mu yandi magambo yanzira kuyinyuramo biraruhi ntabwo Yesu yavuze ko biruhije ari ukugira ngo aca abantu inte kwari ukubamenyesha maku kugira ngo batoroshye ibintu bitoro baza mugenzi wawe ngo kuki twabyoroheje wewe wayoroheje uyikuye he we yavuze ko iruhi none wewe wabonye ko itaruhi none urumva atariho byapfiriye Yesu aguhaye amakuru ati kunkurikira biraruhi niyo mpamvu abaca muri gihe wari bake kuko biraruhije rero wakwihute kumenya ngo ni iyihe mpamvu biruhije ese kugira ngo bishoboke bishobore bizabishobora gute ariko ntuhite uhunga ngo wiyorohereze kandi nyirinzira yavuze ko igize ite iruhije nyirinzira avuze ko iruhije none wowe wiyorohereje ngo iroro ngiroroshye byarangije gupfa ntiwayishobora wamera nk'umukecuru bahaye ikibonobono ngo nacyase bagishyiraho ngaho umukecuru akubise bihita bihwana n'ubutaka umukecuru ahita yigira uwahatari ngo nazagira uwongera kumusuzugura azajya abyikorera umukecuru baragaruka ati umukecuru za nkwi zashize twari tugarutse ngo turebe ukuntu wakwasa ati nta porobureme kuko yari yabonye bihwana n'ubutaka bahita bahashyira ikaritusi y'ihoto ye umukecuru ishoka barayibangu vuga ngo yayibirindutse hejuru iyi nzira wayoroheje uyigwamo iyi nzira iyo wayoroheje nyirayo yaravuze ko ikomeye umera nk'uyu mukecuru waguye ku ikaritusi ayita ikibonobono iyi nzira ntabwo ari ikibonobono ni ikaritusi cyangwa muranyumva urayoroheje urigendera uko ushaka urayoroheje urayoroheje urige iyi nzira icya mbere kigaragaza ko ikomeye bya hatari ntawigenga muri yo iyo wagezemo ntubu ukigenga ariko abantu bayirimo bavuga ngo ntihazagire untera siteresi warayobye iyi ngiyi ni siteresi gusa njye ntihazagire untera siteresi nijye wizanye ntabwo wizanye utaramenya amakuru y'uko iruhije utaramenya amakuru y'uko udashobora kwigenga ariyo mpamvu iruhije utaramenya amakuru y'uko iyo wayigeze mu rugamba ruba rutangiye ntiwayishobora hoya ntiwayishobora ukiyinjiramo wizeye Yesu nk'umwami n'umukiza uba utangiye urugamba uba udekaraye urugamba icyo ugomba kukimenya mu gihe wakire Yesu nk'umukiza ubwo ni ukuvuga ngo ubwami bwa satani uba wabusezereye rero uhagarara ushike mu rwane n'ubwami wacitse cyagiye muvuga ngo mwami Yesu ndakwizeye ngo mbere umwami n'umukiza satani n'ibyawe byose ndabyanze sawa aho ngaho rero wadekaraye urugamba kudekara urugamba rero ntiwambare inifomu ngo ururwane urakubitwa ngaho aho byapfiriye abantu badekaraye urugamba ntibajya mu nzira yo kurwana nta cyatuma batayivamo rero kuko byari amagambo biraruhije cya abayinyuramo ni bake ya kuko iruhije bivuze iki mana ishimwe ko itanditse umubare iyo yandika umubare umuntu ari gukwikanga ko wageze muri abo bakeya ugomba kubamo nanjye ngomba kubamo kuko yavuze bakeya yesa kimwe cyane ariko ntiyavuze umubare bigeze bamubaza ngo abakizwa ni bangahe arababwira ati ibyo by'imibare ni mu bivemo ahubwo mugira umwete wo guca mu irembo rifungaye
tugira umwete wo guca wo kuguma mu nzira nituguma mu nzira muri uwo mubare mukeya natwe tuzaba turimo ibyo abajyamo benshi ntabwo bitureba wowe ukikureba nuko uri mu nzira kandi azagaruka kukujya yagusanga mu nzira akajya kuguha inzu yakubaki yakubakiye rero utegerezwa kumenya neza uko iyo nzira winjiyemo ubwo impamvu iruhije hanyuma ukagira gute ukitegura burya impamvu nongere ba urundi rugero impamvu ikipe zijya rokari kipe ikajya rokari ndetse rokari bigaterwa n'iyo bizahura ubukomere bwayo nuko baba bamenya amakuru y'ikipe uko ikomeye bakajya rokari bavuga bati ikipe turakora rokari y'icyumweru cyangwa y'ibyumweru bibiri bitewe nuko iri hata iri hatari hari ikipe rero ibisuzugurika bango kari agakipe ni gatoya nzahurana nako kaza kakayikubita kubera ko yagize gute yagasuzuguye yarangiza ikagenda ifite isoni babuze aho baca kubera ko basuzugu iyi nzira ntabwo ari iyo gusuzugurwa iyi nzira ni iyo gushikama tukayinyuramo kuko nyirayo yatubwiye ko atari ibintu by'imikino ahubwo ikome iruhije Yesu ashimwe cyane niyo mpamvu mbwira abantu ntabwo hano twaje ku mucanga ku gisenyi kuryoshya mu gakiza ntabwo twaje Serena Hotel twajemo hano hantu we wicaye aha n'uzabwiriza ngo aze uzamubwire ko hano twaje kuri tereningi wing turi abasirikare ba Kristo twaje hano kugira ngo twige amakuru y'urugamba turwane kugeza igihe tuzamera nka Pawulo ngo narwanye intambara nziza narangije urugendo narinze ibyo kwizera ngo hasigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka iry'umwami Imana umucamanza utabera za makuru rya munsi ngo ariko sije jyenyine ngo ahubwo nabazakunda kuboneka kwe bose hari amakamba baguma mu nzira bazabona hari amakamba bazarwana bakanesha bazabona mwabyumvise neza yatangiye urugendo arangije gutangira urugendo Pawulo ariko amenya amakuru y'inzira amenya amakuru y'uwo akurikiye uwo ari we amenya amakuru yose amenya amakuru arangije Pawulo inzira yigumamo ariya mini aravuga ngo narwanye intambara nziza intambara zitabayeho wavuga iki wavuga ko warwanye uruhe rugamba Yesu ashimwe cyane ndangiza ndagira ngo turebe ikintu kimwe kigaragaza yuko iruhije hanyuma ibindi tuzabireba ejo Matayo reka turebe Luka 14 tuzaharebe ejo ahangaha ariko tuhasome Luka 14 umurongo wa 25 haravuze ngo uburyo gukurikira Yesu biruhije bigize bite nukuvuga ngo Yesu niwe nzi none uburyo gukurikira ya nzira biruhi bwira mugenzi wawe ngo biraruhije ntuzongere kubyoroshye kuko nyiri inzira aha niho hagarutse hatubwira ngo biraruhi rero impamvu biruhije niyo ejo tuzareba biruhije gute ni iki kiruhije impamvu yavuze ko iruhije ni iyi kumukurikira mu nzira ni iyi mpamvu yavuze ko biruhije ni ukuvuga ngo iby'iyi nzira isaba ntabwo byoroshye ibyangombwa by'inzira muzi ko hari ibihugu vizirushya vizikarushya kubona viza nk'iyo kujya muri Canada bikaba hatari ukabona abantu baro barava mu Rwanda baro barajya muri za Kenya kureba ko ariho byakoroha bakajya za Uganda kureba ko ariho byakoroha ariko hari ibindi bihugu biba byoroshye ni ukuvuga rero ngo ibyangombwa iyi nzira idusaba ibyo dusabwa muri iyi nzira bigaragaza ko bikomeye kuri twebwe ariko nzababwira ko bidakomeye kuri nyirayo niwe uzadushoboza kandi tuzabishoboza ariko azadushoboza ibyo twemeye azadushoboza ibyo twumva amen haranditse ngo abantu benshi bajyanaga nawe arahindukira arababwira ati umuntu uza aho ndi ntiyange se na nyina n'umugore we n'abana be na bene se n'abashiki be ndetse n'ubugingo bwe uwo ntashobora kuba umwigishwa wanjye
utikorera umusaraba we ngo nkurikire ntashobora kuba umwigishwa wanjye. Ninde muri umurongo wa 33 haranditse ngo nuko rero namwe umuntu wese muri mwe udasiga ibyo afite byose ntashobora kuba umwigishwa wanjye. Imana ishimwe cyane. Ahangaha niho tuzakomeza. Inzira turayibonye kandi tubonye ko iyi nzira iruhije, kandi iyi nzira ni ngombwa ko tuyisobanukirwa, kuko udashobora kugera aho utazi. Rero nituyimenya neza tuzagerayo, kuko tutazayoba. Niyo wayoba ntabwo wajya kure y'inzi y'inzira wayigarukamo, kubera ko uyoba asanzwe aza aho ajya, ntabwo ajya kure yaho yajyaga. Yesu ashimwe cyane. Ibyo ngibyo ahitaga agaruka. Ubu ngubu niyo mpamvu nimba twiga gutya, hari igihe ugira gutya wagira ukaba ati ngiye kure, barabinyigishije ugahita ugaru. Wari uyobye ariko kubera ko wabimenye neza uragaru uragarutse. Yesu ashimwe cyane. Wagira gutya wavuga nabo ukavuga ati hoya nta uri mu nzira uvugana aha ndayo inzira ijya mu ijuru ntabwo bavuga batya, ukongera ukaba ati mana mbabari, hanyuma igahita yubahiriza ijambo yavuze ngo nimugaruka mungaruki. Impamvu yavuze ntabwo turi marayika cyangwa turi Yesu, ntabwo uvuga ngo uzarumwezamo Yesu agusanga bimeze gutya turi mu ntambara, kandi nturagera aho umwanzi atarazimya waraswa ukayiva ukayivamo, ariko kubera kuyizi urongera uyigaruke uyigarukemo. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu duhora twezwa uko bwije n'uko buke, twezwa kugira ngo twongere tube mu nzira neza, kuko dufashe igihe mu ntambara. Ibyo mbikubwire kugira ngo nubona bigize gutyo utazahita wicira iteka ngo Satani akongore ngo ijuru uraribuze, kuko hari n'abantu badasobanukirwa, hanyuma yakora akantu gatoya agahita batuma birarangi. Ntabwo birangi, ntabwo birangi. Niyo mpamvu iri ivuga ngo tuzane n'abazimi, kuko iracyicaye ku ntebe y'imbabazi. Yesu ashimwe cyane. Turajya kuzana abazimi ariko turabanza dusobanukirwa aho tubazana, nimba natwe tuhasobanuki, hanyuma tuhababwire ne tubabwira aho byapfiriye, impamvu bavuye mu nzira yari iyi ngiyi, kugira ngo nibagaruka batazongera gusubirayo, kuko twababwiye neza icyo bagomba gukora kugira ngo bagere gute bashikame mu nzira. Niko kuri, niyo mpamvu tuba tubyiga. Niyo mpamvu Yesu yigisha abigishwa, tubanza dusobanukirwe neza aho tuzababwira baza, tubanza dusobanukirwe ubwami bw'Imana twebwe, hanyuma tujye kububwira abandi, ariko natwe tuzi ubwami bw'Imana. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo twajya kubwira abantu ubwami bw'Imana tutazi, ahubwo tuzabanza twebwe tubwige tubusobanukirwe neza, hanyuma niturangiza kubusobanukirwa tujye kububwira abandi, kuko nitubwira abandi natwe tubusobanukiwe niba bugeramo ntibazabuvamo, kuko bazaba bamenye neza ubwami bw'Imana icyo ari cyo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Aha hantu harimo utuntu tune, harimo ibintu bine bigaragaza kwiyinzira ikomeye. Harimo kwanga, abyumvise, harimo kwikorera umusaraba, harimo no kwiyanga, harimo no gusiga byose. Ibi bintu nibyo bitumye iyi nzira irusha, nibyo bitumye gukurikira Yesu biruhije, kuko ngo utabyujuje ntabwo ari uwe, utabyujuje ntabwo amukorosinga inyuma. Ni ukuvuga ngo umuntu ubyujuje ibi bine niwe Yesu avuga ngo uwo niwe wanjye, ariko akaba ngo umuntu utabyujuje ntabwo ashobora kuba uwanjye. Rero tuzasobanura ko ijambo rivuga ngo umwenda turimo ni uw'urukundo, none ijambo rikaba rituvuga ati utanga nyoko, utanga nyina ntashobora kunkorosingaho, utanga se ntashobora kunkorosingaho. Niyo mpamvu dukeneye kumenya Yesu yashakaga kuvuga iki, kuko urukundo nirwo mwenda dufite. Hanyuma rero ruriya rwango utaha nuvuga ngo ntabwo ari urwango urunuru, ahubwo ni urwango uzasobanukirwa icyo Yesu yashaka kuvuga, ariko ntabwo ari urwango, kuko Yesu ntabwo ategeka kwangana. Amen. Hanyuma uzongera usobanukirwe kwikorera umusaraba icyo bivuga, hanyuma uzongera usobanukirwe n'uburyo iyi nzira impamvu iruhije ugomba kwiyanga wowe ubwawe, hanyuma uzongera usobanukirwe ko ukeneye gusiga byose kugira ngo wemererwe kuba uri muri ya nzira. Ibi rero byose nitubisobanukirwa tuzasanga ku nyama n'amaraso bidakunda ko byashoboka, kuri kamere yacu ntibishoboka, ariko Kristo ni we udushoboza, ariko azadushoboza ibyo twasobanukiwe, ibyo twemera, ibyo twizeye. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma ejo tuzagira kare, hanyuma duhite tunavuga inzitizi ho gatoya,
hanyuma tuzasubira ku nzitizi no kuba maso dusoza. Imana rero ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Iyi nzira twarayisobanuriwe na Kristo, hanyuma twariho twongera kuyireba neza ngo turebe icyo Yesu yayivuzeho, kugira ngo twongere tuzingatiye, hanyuma twongere dukomere dushikame. Abari uwari wagiye gutya ikirenge kigarure, kuko aracyavuga ngo nimugaruka mungarukire nanjye ndabagarukira. Birashoboka yuko umuntu yagenda atya, ariko kugaruka niyo twagiye gutya mu mutima tuba twagiye, ariko tukagaruka. Ndagira mbabwiye ngo muhumure, Yesu aracyafite imbabazi, Yesu aracyicaye ku ntebe y'imbabazi. Icyangombwa ni uko we wumva ijambo, warangiza ukemera mu mutima wawe, ukemera ati aha ngaha nayo bigemo, ariko Data ndagarutse nyumva ijambo ryawe. Ni ukuvuga ngo icyo nicyo kidutunze, nibwo buzima bw'ubuntu bw'imbabazi. Imana ibagirire neza kandi Imana ibiteho. Ubwo nitumara kugira gutya byose tubisobanuye, niho tuzisuzuma ubwacu, tukareba yuko byibura buri muntu wese avuga ati Mana hari aho nari naragiye, ibi byangombwa sinari mbyujuje, ariko Mana ndakwinginze mbabarira unshoboze kugira ngo mbyuzuze. Imana ibagiriye neza rero. Ngaho duhaguruke dusenge Imana tuyisabe kugira ngo ikomeze tuyobore inzira, kandi dukomeze mu nzira mu izina rya Yesu.